Ibyo ntibindeba. Mu bantu baje ku mwebwe murimo muravuga ko baje kubambura amafaranga, njyewe mu bantu babambuye amafaranga mwigeze mumbonamo? Ariko perezida, ibisambo urabireba ukabimenya. Urebe muri iri tsinda hari abantu bareba nk'ibisambo. Mu iri tsinda ryacu harimo ibisambo? Perezida, bitakureba, ni ukuvuga ko abantu bose bo mu iri tsinda tuzajya dufata amafaranga, twagera hari inyuma y'igipangu biriya bisambo bikayatwiba. Mushobora kuba mubiziranye. Bose, ngewe mba mubwire, utarameza boro zanjye igenda atamena umuceri hano, bose bahita babimenya. Ese mwana kwihuta kwe? Nimwe muri kubona atanakereye uyu. Bagira amabara. Cyayigira vuba vuba. Ndabona inama rero igiye gutangira, ariko ubu tugiye guhera. Mukamana arahari? Ndahari perezida. Nakubonye. Jean Claude arahari? Ntabwo wambonye se, upfa kuba wambonye. Urabona ukuntu ndi kuri furusheri si wa kintu. Wameze neza wa kintu. Nakubonye mani wewe, ariko usibye ko turaza no kugukosora mu kanya. Rudoviko arahari? None se wowe urimo urambaza iki? Ntabwo yakubonye. Ndebera mani, uriya Babiloni ari kumbaza iki mani? Bwishe perezida bwayo. Ntibanyumvira, banyumvira mani. Babiloni ndakaswe. Iki kimera ze ngo ni icye mani? Wagira ngo yarakigabanya. Mumwihorere, ariko ntabwo muzi ko ari umunyamushura mu perezida. Muzibe, ntabwo mwemerewe kumvugiramo. Ntibanyumvira mani. Kwanza uko muri bane, buri muntu ni 1000 1000. Mwanyumvishije? Arayaduciye ndagase. Ubwo arajya kuyanywera, arajya kuyasindira. Kanze hite nanabandika. Ndabona mwese muhari. Ni byiza cyane, ariko ndumva njyewe ahantu tugeze ari heza cyane. Ntabwo ari heza perezida, ni heza si byo. Muvuga ko atari heza mushingiye kuki? Njye perezida, mfite ikibazo gikomeye cyane. Nk'ejo bundi nagujije amafaranga mu iri tsinda, maze kugera hariya hirya ku muhanda muri rya koni rikata, sinzi abasore baje bari kwiruka baba barayanyambuye, kandi ayo mafaranga nari nyafitiye gahunda cyane, kandi ubu ngubu inyungu ntihagarara, murayibarije. Ubwo si byo urukumva tudafite ikibazo? Ikibazo gikomeye. Njyewe ikintu ndi kubona cyo, ndabona mufite ibibazo, ndabona mufite Turabifite, ibibazo, birakomeye. ndabona mufite ibibazo. Ubwo rero ntabwo ibibazo mwese, ariko ibibazo byanyu byose mwese ntabwo Ubundi ikiyago nabikemura. cyakurenze ubaye. Ubundi perezida, ku mafaranga umuntu yakobokeye. Muzampa ayo mafaranga. Bo njyewe mugomba kunsubiza amafaranga byanga byakunda. Ibyo ndi kuvuga ndi kumva mwabyumvishije. Ubwo rero ahubwo nimwari munyibagije, nimumpereze ayo mafaranga. Yo kure. Ngiye kuba uza tukaguha amafaranga, ntabwo bivuze yuko amafaranga utazayansubiza. Ugomba kuyansubiza nka perezida, nanjye nkazayagaragariza ababa bayampaye. Erega ngomba kuyabasubiza nibyo, ariko mugomba kumva ikibazo mfite. Nimba nyafatanaga hariya bakayanyaka se, uri kumva mba ntari mu bihombo? Ariko perezida, icyo uyu mumama avuga nicyo rwose, nanjye tugihurijeho. Ni ikibazo muri iri tsinda pe cy'ibisambo dufite bituzengereje. Cyane, njye umva nta nubwo sinzi ntinterane intambwe 5 batarayanjye. Ariko perezida, ibisambo urabireba ukabimenya. Urebe muri iri tsinda hari abantu bareba nk'ibisambo. Ese muragira njye mbaha amafaranga, nimara kubaha amafaranga mbahe n'abasekirite babarinda? Rega perezida, nawe ugomba kureba ku iki kibazo, kuko nimba ntatera intambwe 5 batarayanyaka, ibigaragara ibisambo turi nabyo. Mu itsinda ryacu harimo ibisambo. Yamba ndagasa. Bakubita. Byanashoboka. Bajya ngo bakubita ikinyoni mu binyoni. Ayanje murayama. Ikibwejuye akaba aricyo. Gukubita ibuye mu ntuza nyinshi. Ayanje murayama sha. Erega perezida, ujya ureba ikibazo cy'umuntu. Nanjye byambayeho pe, ngiye kurihira umwana ku ishuri, ubu ngubu ari mu rugo, nabuze ikimujyana ku ishuri. Mbese ubwo nzayishura nyakuri? Ibyo ntabwo bindeba, ntabwo bindeba. Niba naguhaye amafaranga ugomba kuyansubiza. Nzayakura hehe ko bayatwiba, bayatwibira ahangaha? Ibyo ntabwo Ugomba gufata bindeba. ingamba. Ibyo ntabwo bindeba. Perezida, bitakureba, ni ukuvuga ko abantu bose bo mu iri tsinda tuzajya dufata amafaranga, twagera hari inyuma y'igipangu, biriya bisambo bikayatwiba. Mushobora kuba mubiziranye, mushobora Cyane. Mushobora kuba ujya utugambanira, twagera inyuma y'igipangu ari amafaranga yawe mwatugujije bakaba barayatwaye. Niko bimeze. Ugomba gufata ingamba, yaba ari abantu, byaba ngombwa ugashaka n'ubuyobozi, bakajya bagakurikirana biriya Ibyo bisambo. byo nibyo, kuko turarengana. Ibyo ntibindeba. Mu bantu baje mwebwe murimo muravuga ko baje kubambura amafaranga, njyewe mu bantu babambuye amafaranga mwigeze mumbonamo? Ni wivuga ngo ntibikureba, birakureba, kuko ntabwo uko buri munsi umunyamuryango agujije agera hanze amafaranga bakayamwambura gute? Wowe ibyo bintu bitakureba, ahubwo bikurikirane nka perezida w'itsinda. Ariko ubundi ubwo abantu Bareba kutari kubura. Abantu bangana nawe. Bahagarara namwe. Bikurikirane nka perezida w'itsinda, bikurikirane. Perezida, umva nkubwire, kubera icyo abandi bari gutaka bano ntibatake? Wowe barakwibye. Batanyiba. Perezida, hano muri iri tsinda hariho abantu bareba nk'ibisambo. Ariko ibisambo biri hano ni ibihe? Bigaragaza. Wowe bigaragaza. Jane, wowe bigeze bakwiba? Reka da, abadamu muriya ni injiji. Yego, kuko mwebwe muri injiji. Gute babiba abantu bangana gutya? Bafite umwana n'umugabo, uyu afite umugabo, nawe afite umugabo. Uhera gute babiba? Twamenye ibyawe nawe twamenye n'aba basore. Ahubwo rero mushaka kutunyanganya amafaranga yacu, muzayaduha. Reka mumere ibisambo. Reka nkubwire, nta kuntu waburana gutya ntuguza mu itsinda udafatanyije na barabaho. Afatanyije na bande? Ukuntu ugiye kubabona igihe na bande? mwaburaniye ko nta deni muri Afatanyije na bande? Gute batabita ibisambo? Twebwe dufite amafaranga, ubona ntasa neza, tutaguza kubera kuba Njye mfite ayanjye, sinjya nguza. Ahubwo mwebwe mushaka kutwungukiramo. Nibwe njiji. Murayaduha. Ahubwo perezida, utangira ugira ute, utangira ukuba inyungu. Jewe ndavuze ngo muceceke. Yego rata perezida. Mutangire mukoteze. Perezida, sekreteri, ngwino utangire ubandike. Namufatane. Mumfashe behe kuri rakavuyo mwa banyamuryango, mujye muraza kumurongo, njye ntabwo meze neza kugira nka perezida. Iki waba urwaye? Rudomoro. Cyagisambo. Mama Ivona. Twizeyimana Jean Claude. Mama Jessica. Mukamana Alice. Mukomeze mukoteze. Ubanza utarakoteza, nta muntu utarakoteza. Ahubwo n'ab'inyungu nibatangire bashyireho twunguke. Abantu baguje amafaranga mutaratangira inyungu namwe. Mukomeze mukoteze. Zunguke. Bose ngewe mba nkubwire, utarameza boro zanjye igenda atamena umuceri hano bose bahita babimenya. Perezida, byagenze ute? Umusibona babura ingenzi aragwira. Nta byo kuyamereza njye se. Perezida, ko bagufashe bigenze? Perezida, ko bamufasha bigenze bite? Perezida, dusobanurire. Uhora urore rwose. Bari kumwishyuza iki? Bigenze gute ko bari kugufata mu mapantaro? Sobanurira bite? Sobanurire ikibazo ufitanye n'uwo muntu. Gafashe gake. Bose. Wampaye ibiceri byanjye ko mbona ubuzima bwagoye kandi bizi ko bimaze igihe kirekire. Buriya mwana ubundi aza kuzayakura mwana. Aya ntabyo kuzaya, buri gihe urabimbwira ngo uzaya, ntabyo kuzaya, mu ngubu nashiri. Ese perezida hari ikihe kibazo? Ni ikihe kibazo? Nimutubwire, ko turi kubona baza Birababaye, ibigo bitangiye kunyanya, narabivuze sinabivuze, dore biranyanya. Mugiye. Wowe none ntabwo uri buncike utamaye boro zanjye. Washyiremo imiyaga. Wambabare kuko wambabare. Imiyaga yinjira abona n'abandi bagiye. None se perezida wacu byagenze ute? Bimeze bite? Natubwire wawe, natubwire, twarayavunikiye, baguriza amafaranga yamara kuyabaguriza agahita dushyiraho twe n'abari abasore mu nyabagendwa tugahita tuyabatuguza. Araducitse. Araducitse. Araducitse.